Yego. Waramutseneza. Waramutseneza. Amakuru y'iminsi. Ni meza cyane. Ndi kumwe na Pendle Live kuri Magic FM. Urakoze cyane. Pendle ngo aragusuhuza. Pendle munsuri uzambwira uti hari agacupa kawe kari mu rugo. Ngo ni arazi ko ariko wabimukora. Urumva. Ejo nanahamagaye ahangaha ko Pendle muri inshuti bigenda. Wari kubiburizamo. Ntabwo wamufushiriza kuri iriya ngingo. Rero turimo turareba kuri operasiyo ya Pendle ukuntu byagenze nk'umuntu wa Breakinze muri uko munsi w'ejo. Twari tukwitabaje ngo utubwire ukuntu byagenze ko Pendle yari ariho ari mu bitaramo. Reka reka yavuye mu bitaramo ahita abona amafoto nawe n'amarinki bamwoherereza ngo kugera ahi. Ntabidasanzwe ni ibintu bisanzwe, ni ibintu bisanzwe. Ejo Bisoso niwe watumye bihinduru. Ariko nyine nk'uko umuntu aba ashaka amakuru n'iriya umuntu aba yarayiguyeho agahita ayitangaza. Ntabwo nzi n'impamvu abantu babigaruye cyane kuri Pendle kubera ko nanjye nicyo nshinzwe kuntangaza cyane n'uriya musore. No mu nkuru sinzi niba babisomye wabonye ko nta hantu nigeze nshaka kugaruka kuri Pendle kubera ko ni ibintu byari bimaze igihe. Rero ntabwo nzi impamvu, gusa nyine ni reaction z'abantu, nta kintu yabikoraho, nta n'icyo twabikoraho twese. Wowe inkuru wayimenye ute? Inkuru rero urumva ari ukuntu bari abantu bose nabo ku Gisozi kandi ku Gisozi mu myaka ya za 2000 aho hantu rero muri za 2000 twari dufite abaturanyi, harimo inshuti zabo, harimo umwamamagara arambwira ati ariko wari uzi ko kanaka yabigenje gutya. Irahira niko atambwiye kandi ari inshuti yangera mpita muhamagara ndamubwira nti none se wabikoze? Nabikoze da. Ngaho mbwira rero arambwira ndamubwira nti ariko ibyo bintu mbwiye umenye ko ngiye kubishyira mu nkuru. Birangira rero atabyumva ariko tubyemeranyije ko igomba gusohoka nta kundi. Nuko nabimenye byavuye imbere mu nshuti zabo. Ariko amazina ngo akomeje kuba inshoberamahanga. Amazina rero ibyo bintu ubutangiye none se ko ari ukumena wa mukire nyine ni hahandi n'ubundi. Urumva amazina rero ari ukuntu barakubwira ati amazina y'umuntu ntabwo ari ngombwa ko nyatangaza. Rero kubera iki ati urumva ati ntabikunda ukibaza nyine urabyubaha iyo umuntu akubwiye gutya ariko azwi inshuti zabo ziza ariko we ntabwo ngo akunda ko byajya muri media amazina ye ni iki nubwo ifoto ye yagiyemo namarira se ko ifoto irimo amazina ni ukubera ahubwo atayatse n'ifoto ni ukubura ukundi tugira byakabaye itarimo. None se uko yagutangarije hagiye yakubwiye nyine we nk'umuntu nka suruse y'inkuru ariko noneho nkawe noneho nkagihagisha ry'umunyamakuru na kwa gutwikwe nta tundi tunakuruye ku ruhande twerekeranye na operasiyo. Icyo nzi cyo muri invitasiyo 30 harimo iya Pendle. Kandi Pendle agomba gutwerera bwaba butaba. Iyo invitasiyo se wamenye nk'igihe tuzazinywerana? Vuba cyane zishobora gusohoka ukumirwa kubera ko n'imyanzuro igitinze n'imyanzuro itinze hari impamvu ushobora kuba irimo gutuma byihuta ariko ni vuba cyane. Iyo mpamvu ni iyihera telefoni nk'ubwa mico ni nk'iya mico. Abantu dusangiye icyaka twakwihutisha. None se mu mpamvu tuzi ibyo zihutisha izo gahunda iyo ngiyo usatse irimo iyihe none ntayo nsatse amabara cyane.
uburenganzira bwa muntu. Ntabwo mbizi. Icyo birihutirwa. Urakoze cyane rwose. Zabiri birumvikana. Icyambere ni amakuru turayamenye. Ariko mumereze Emmy mumvugishaho gatoya. Emmy waramutse. Waramutse pe. Umeze neza? Ndashima. Okay. Ba. Ehichize. Ubutuvugana uregera ni urega. Waruzi ko mfite ubwoba bwo kukuvugisha sinabwo mfite. Bamwe ngo intwererano ni njye ugomba kuyifata. Ndumva ari wowe tuzaba twicaranye ku ntebe z'imbere. Iruhande rwa gato. Kuri gato ni njye uzaba uyifite. Ah, okay, sawa. Ubwo twicaranye hari ikindi gisobanuro abahanga batubwire. Kuzaba twicaranye hari uko natwe tuzaba turimo kubiganira. Oya James! Aya sakani! Wishaka gufatirana! Udafatirana mu kumbe. Wishaka gufatirana! Uyu si umukinnyi ari free agent ntibamuganirije. Uri sure ko ari free agent? Uri sure? Bitabye muri yarangije amasezerano mu ikipe. Anyways, turagushimiye cyane. Gusa njyewe ikintu cyanze cyeje ni ukuntu nabonye izina ryanjye ryagarutsemo kenshi. And I did not expect it. Nkuko wabivuze nawe. Ntabwo nabyexpectingaga. Nanjye niko nabyexpectinga. Nabisosa ndibuka mpamagara yambwiye ati Vrema, sinexpectingaga ko uri bukora inkuru ntihazemo peni. Yego. Ariko nyine kubera ko ari commentaires z'abantu, ariko abantu babyumva, urabyubaha ukabihorera. Kubera ko deja ni ibintu bitakabaye, niba hashize imyaka ingahe utandukanye n'umuntu, abantu bose babizi ko mwatandukanye. Ku iyi nshuro ntabwo ku wundi muntu yatera indi ntambwe byakagaruye Pendo mu nkuru. Hari joke nabonye y'umuntu umwe kuri social media wavuze ngo ngo burya gukundana n'icyamamare biba bikomeye, yiyongera muri CV. Ngo yakiniye Rayon Sports mukura na AS Kigali ariko yanakundanye na Pendo. Ewa ni danje sinzi gusa turagushimiye. Japhet arabamennye umuti. Umva Japhet ngo nkubitiye mu gafuka maze nacinya amennye umuceri. Napenda arashyiramo aramena uwe. Oya nje nta bintu bireze rwose mfite byo kumena. Ariko nuko nkuzi ko nta kintu byagutwara we kubibona gutyo. Urabizi ko tuziranye. Ibyo nabyo akaze mushakemo operasiyo. Jafeti ngo agiye ngo kuncunga ngo ntiyahura zinzire ibintu abantu barimo hano. Gucunga ngo utiyahura? Yego, ngo najya mu ba ex biyahura ndapfuye noneho. Aneta ntabwo urwo rwego ari rwarimo. Ntumbwirire. Wowe ntabwo mwegeranye none aha ngaha. Agenda. Sawa Emmy, urakoze ugire umunsi mwiza. Asante pe. Okay. Emmy arakoze cyane. Yes, yitwa rero Emmy, akaba ari umunyamakuru wa gihe.com nkuko twari twabivuze. Yes, washobiz wigiye kirekire. Kabisa, kabisa. Ufite experience. N'ubunararibonye nibyo experience. Amaze igihe kinini cyane akora industry. Amakuru yose abayafite mu biganza. Abayafite yose kabisa, arimo ababwira inkuru nyinshi. And I love his ways, ko uretse apart from that, nini shuti ya benshi. Benshi, benshi. Yego. Rero mwumishe umuceri kujya umenetse. Eh. Invitasi ibijyanye nazo n'ibindi. Utwo ni utuntu duto duto. Ariko tugaburira operasiyo. Ego. Ngo tugaburira operasiyo Jesus. Reka ndibubundi muri operation spirit. Yego. Ndabona ndareba comments z'abantu hano. Comments ni nyinshi pe. Like maybe you can learn through them nyeya. Cyangwa tubara tukitsa kidogo kuko turabimeze cyane kusa isambire. Okay. Reka umugani wawe tubaze dufata akaruko gatoya. Gato cyane. Turaza kugaruka ariko ijambo rimwe gusa navuga. Egira ikintu uvuga wa mugani, egira ikintu uvuga. Aba navuze muri kugira akantu uvugaho. Aba bandi batekereza bashaka kumva icyo bivugaho tutari mu by'imikino. Bashaka kumva ikintu bivugaho. Urayivugaho iki kuri wowe wabibonye ute? Wabyakiriye ute? Ufite imaraga? Vuga akantu gato ntacyo se gatwaye. Ubuse ubona abantu bari kumva radiyo ngo ni nabenshi. Umva he. Vuga akantu gato.
nakinuvu eh vuka kare gato bretse gatoyi nyuma ya hano nibwo ndibugira ikintu uvuga kuko ibyo kuvuga sinavuga ngo nakano gato ngo karaho okay I like that eh bashaka umwanya hari umwanya munini uhagije pe uko bawagira ikintu uvugaho.